Aoneza, amazina yanjye ni Mwirwa Richard, aba niga mu mwaka wa kabiri muri URCST mu ishami rya Electrical Power Engineering. Naje kubasuhuza, amazina yanjye banjye Olivier, bubakwa nayo. Nk'uko mubireba hano njye na mugenzi wanjye, turi Rwanda Brilliant Technology, tukaba dukora ibijyanye n'ubwenge bw'ubukorano cyangwa se mu ndimi z'amahanga Artificial Intelligence. Ni muri ubwo buryo rero dushaka kubereka imwe muri proje nyinshi dufite z'uburyo dushobora kuba twagabanya icyo kibazo. Iya mbere tugiye guheraho ubu ngubu irangira ni robo ishobora kuba yahereza ibintu cyangwa ibiribwa n'ibindi bintu bikenewe abarwayi, bitabaye ngombwa ko hagira umuntu uhura n'abatindiye. Twabereka mukareba ukuntu bimeze, kuko ndakeka ko ari bimwe mu bintu bigiye kuba byagabanya kino cyorezo.